Nyine iyo imvura iguye turiyeranja hari igihe nk'aho tuba turyamye mu cyumba haba hava tukabyuka tukayishyira nk'uruhande rumwe nk'ahantu haba hatari kuva. Nyine ikibazo cya mama ukuntu kimeze, yahuye n'uburwayi bw'amaguru ararwara, nyine turamuvuza turirukanka ahantu hose, noneho biranga atuza kumujyana kwa muganga baratubwira ngo harimo kanseri. Hari n'igihe nigeze kujya no ku karere numva nenda nko gusara mvuga ati wenda mbasigire n'umwana nigendere bamushyire no mu bigo by'imfubyi, barambwira ngo nta bigo by'imfubyi bicyakira abana nabikibaho. Reka nizere ko mumeze neza cyane abantu badukurikiye bari mu bice bitandukanye, abari mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, mu bice byose abantu babasha kuvuga no kumva Ikinyarwanda. Reka nizere ko mumeze neza cyane, natwe turi mu rugendo kandi turakomeje, ntabwo turi twenyine, ni urugendo online TV, ariko nanone turi kumwe na Baraka TV. Uri kutureba ugomba no kujyaho ugakora subscribe, kuko nabo bafite ibiganiro byiza cyane, ubundi nabo tugakomezanya urugendo ibintu bimeze neza cyane. Uyu munsi urugendo rwatwerekeje hehe? Ndi ahantu ndi kubona ni mu makaritsiye, nyuma hari imisozi, ntago mpasobanukiwe neza, ariko nanone twahageze kubera ko hari inkuru nziza cyangwa se ibikorwa by'urukundo tuje gukora. Mu minsi ishize hari umuntu wagaragaye nk'aho afite ikibazo by'ubuzima. Nyine murabizi ko hari abantu bafite ibibazo by'ubuzima bigiye bitandukanye bijyanye n'imibereho, ugasanga n'ahantu batuye ntago bimeze neza cyane. Murabizi ko tugira abantu hano mu Rwanda cyangwa se abari hanze y'u Rwanda bagira umutima mwiza cyangwa se bagakora ibikorwa by'urukundo byo gufasha abandi kugira ngo iminsi ikomeze kwicuma, ikomeze kwegera imbere cyane. Sarongo rero ni umuvuzi gakondo, ariko nawe ni umuntu ujya ugaragara mu bikorwa byo gufasha abantu. Uyu munsi rero yahagurutse kuva Nyamata yerekeza mu Majyepfo, niho twagiye cyangwa se niho turi. Hari umuntu ubabaye cyane, mugiye kumubona, tugiye kuganira byinshi cyane, muraza kumenya ubuzima abayemo, ni umuntu nawe ukeneye ubufasha, ibyo byose agiye kumufasha, ariko nawe ushobora kubona hari uburyo bundi nawe wamusapotinga, kuko ubuzima bwe ntabwo bumeze neza cyane, nawe ukaba wamufasha. Tugiye kuganira byinshi cyane, ntuze kujya kure, ukurikira ikiganiro cyacu. Turi hano, turi mu nzu, tubashe kwinjiramo, ngira ngo wenda kameramani araza kubereka neza. Ni inzu bigaragara ko n'ubundi ituzuye, ngira ngo muri kubibona nihahagaze, wenda aradusobanura byinshi cyane. Uyu ni umwana, ni umukobwa abana na mama we w'umukecuru ufite uburwayi, bakaba babayeho mu buzima bubabaje. Niwe tugiye kuganira. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Amazina ni nde? Bayita Mutoni Christine. Hano ubanamo nande? Banamo na mama. Mwenyine? Yego. Ubuzima bwawe se mbere wenda yuko turibuze kugera ku bindi, ubuzima bwanyu hano bumeze gute? Imibereho imeze ite? Ndabona ni inzu murimo imeze nk'aho navuga ko yenda kubagwaho. Ubu imvura iguye ntabwo amazi yinjira mu nzu? Nyine iyo imvura iguye turiyeranja, hari igihe nk'aho tuba turyamye mu cyumba haba hava tukabyuka tukayishyira nk'uruhande rumwe nk'ahantu haba hatari kuva, yahita nyine tugasubira mu cyumba. Tukunda kwishyira hano muri saro, mu cyumba haraba. Wenda ushobora gusobanura ku bantu badukurikiye ku kibazo cy'umubyeyi wawe giteye gito, use nk'ababwira nk'ubuhamyaho gatoya ku bantu badukurikiye? Nyine ikibazo cya mama ukuntu kimeze, yahuye n'uburwayi bw'amaguru ararwara, nyine turamuvuza turirukanka ahantu hose, noneho biranga atuza kumujyana kwa muganga baratubwira ngo harimo kanseri. Nyine birasaba nyine baduca amafaranga menshi, bavuga ngo hari n'igihe n'akaguru bagaca, kandi nta mafaranga mfite, ni njyewe umureberera. Papa yarapfuye kandi nanjye urabona ko ukomeze, nta kintu mba mfite. Nyine nyine tuba tumwihoreye hano mu rugo, ariko ni uko nguko bimeze. Abasha kuvuga se wenda sinzi nimba ari buze kubona ubukuntu hawe, wenda tuvugisha ndi sha, ntabwo mbizi cyane kumuganije, gusa ararembye, sinzi ko yabona ikintu akubwira. Urumva kanseri nawe ukuntu iba imeze, indwara umuntu amaranye umwaka, ntabwo nzi ko hari ikintu yakubwira. Nta bavandimwe cyangwa abandi bantu bo mu muryango ufite bashobora kugufasha abandi? Oya, nabo nta famiye, nta
famiye zikigiye se mwebwe ni muzizi nta kintu badufasha ntago nabo bafite ubushobozi buhagije bwo kuba badufasha ntabwo pe ubuyobozi se ntago wagiye kwaka wina nk'ubufasha usobanura ubuyobozi rero ko ndari buryo bagufasha ya ntago nigize njyayo ariko barabizi barabizi yego ikintu babafasha aho kubijyanye wenda no mitwere iki ntwe ni ngiye wirebaho nabona karaka ngagakora akaraka nkako kugira ute ibi nkunda gukora ikedi iyo nyibonye ndagikora two mbonye nyine nkaza nka nyine buzima bukicuma ahantu muba hano ni wanyu hano turakodesha murakodesha cumbiki umuntu babatije ahantu huko uyu munsi rero tuzanye na Sarongo Sarongo wamumenye ute kugira ngo wenda umubwire ibyo bibazo byawe abashe no gukumva kugira ngo wenda uyu munsi avuga ati reka njye gusura uriya muryango ndebe ukuntu umeze ukuntu byagenze rero nyine urabona ikintu ndwara mama yimaranye umwaka naragerageje uko nshoboye none ngize aho ngaho biranga pe biranga hahandi byanga ukavuga ati reka ngerageze ahandi none uko wajya akunda gukora nyine ibikorwa navuga ko ari nk'urukundo gufasha abantu bameze nabi abakene ndabireba nyine hari umuntu natiye umuntu nasanze abantu kuri abantu baba bari kuri YouTube ndabireba mbona aho ibiganiro numva bakunda kumuvuga ngafasha abantu bababaye none umfata nimero ziwe ndamuhamagara mwereka amafoto ya mama ukuntu ameze ndamubwira ati mu rugo tumeze nabi ntaho kuba ntacyo kurya nanjye mfite umwana nta n'akazi ndamubwira ati nifuza yuko wamfasha uko waba ushoboye ese kumbe nawe ufite umwana yego mfite umwana w'umuhungu noneho n'umugabo se cyangwa ni twarabanye aranaragenda we yaragutaye yarebye nyine ibibazo arabirebye uko bimeze arigendera ubuhamagaye Sarongo kubera icyo ari we muntu wahamagaye mu bantu bose ibyo ari byose yari n'abandi wegereye se cyangwa niwe gusa hari abandi nagerageje kubwira si banyumve buriya ubwiye umuntu umwe babiri batatu hari n'igihe nigeze kujya no ku karere numva nenda nko gusara mvuga ati wenda mbasigire n'umwana nigendere bamushyire no mu bigo by'imfubyi barambwira ngo nta bigo by'imfubyi bicyakira abana nta bikibaho rero nyuma byandenze nibwo navuze ati ariko uriya mugabo ko ajya afasha abantu ntange wamubwira nkumva ndamwandikira aransubiza noneho turavugana kuri telefoni mwohereza amafoto ya mama areba ukuntu arembye mwereka n'ahantu turi arambwira ngo azadusura ahubwo ndamubonye ndatungurwa ntabwo nari nzi ko yaza nari nzi ko byarangira aho ngaho turamubonye araje yaje kugusura ibyo ari byose wenda n'abantu badukurikiye basanzwe babizi n'ubundi ko afasha ubona ari nk'iki kibanze ukeneye kugira ngo mama wamere neza aho kuba ikintu cya mbere dukeneye cyane ni amafaranga yo kumuvuza nibura tukaraba ko twabona n'ahantu ho kubinoza tujya tugira ubwoko izatugwa hejuru hari igihe imvura igwa nijoro ikatunyagira nkavuga ati wenda mbonye amafaranga yo kumuvuza ikintu cyihutirwa ni ukumuvuza ibijyanye n'imibereho se kurya ndabona nyine ubuzima bubaye mu muntu wese uri kubireba ari kubona ko ari ubuzima bukomeye cyane kurya byo nyine turasenga pe turasenga hakaba ari ubw'abagira neza ujya kubona umuntu aguhaye nk'ikiro cy'umuceri nyine twanabibura tujya mu nzu tukaryama kuko twaramenyereye kuko utinyutse kuvuga ngo reka mpamagare Sarongo mu gihe abantu bajya bavuga ati ni umuvuzi gakondo ni umupfumu kandi urambwiye ngo urasenga wewe ubwawe ntabwo wagize ibintu byo gutekereza ko ugiye guhamagara umuntu utagiye mudahuje uko akwizera uvuga ati nsenga Imana none ngiye kubwira umuntu wenda umuvuzi gakondo ngo amfashe wumva gute wenda utari gutambikira oya nge impamvu nabikoze cyambere nuko nzi neza yuko avura kandi avura abantu bagakira tugenda tubibona ku ma YouTube cya kabiri nuko nzi neza akagira urukundo kandi afasha abantu atari byo ku nyungu ze yego rero navuze ati uyu muntu kubera ko ni gake cyane ushobora kubona abantu bafite amafaranga nawe
bashaka kwita ku bantu babakene ariko nge narebye izindi video mbona abantu yagiye asura aba bafite ubuzima babaje akabahindura ubuzima ndavuga ati nange reka mpamagare wasanga ariho amahirwe yanjye ari ndamubwira nta none ngiye ko nambona nyina araje gusura ni kimwe urumva ari nk'iki kintu yagufasha wenda kibanze uyu munsi byibuza nk'iki kihutirwa cyangwa kibabaje cyane ikintu kibabaje urabona inzu turimo nawe na hano naguhije nta kintu cyo kurya dufite pe nta kintu cyo kurya mbese no sinzi ukuntu nabivuga nyine nawe wabibonye nta hano namwe naguhije cyane ko wanaje unantunguye nabizi nta kintu cyo kurya dufite nta mafaranga yo kujyana mama kwa muganga umwana yakaba yaragiye ku ishuri nk'abandi nabuze ubushobozi urumva impande zose nyine nta kuntu magazi ariko nyine ikintu nyene kihutirwa ni ukumuvuza mbonye ubushobozi akamfasha ese ntabwo bigeze bakubwira byibuze igisabwa kugira ngo avurwe ubwo bushobozi bungana gute amafaranga se ni menshi baratubwiye ngo ni ukugira kari akaguru ke karangiritse none ureba kuba baramuvuraga bagasanga hari menyo ibaze nawe igisebe cyaje menyo baravuga ati bashobora kugira gute kumuca akaguru noneho baratubwira ngo tuzamuzane nibura amafaranga ntiyabura na 800 nabwo barabitubwiye twumva ko tutayabona duhita twitahira nyine turamubwira ati reka tukujyane mu rugo umuntu uri mu bihe bikomeye se umuntu mwabyaranye ntabwo wenda ajya agerageza kumuhamagara wenda ngo agire ukuntu agufasha oya iyo umuntu abonye ubundi uri mu bibazo nk'ibi ngibi araguterana njyewe nta kintu njya mubaza na nimero ziwe yazikuyeho ntabwo nayihamagara ngo nyisangeho sinzi ngo aherere nyine ni njyewe wibaza buri kimwe harya ngo yaguhunze ari uko abonye ugeze mu bibazo na mama wawe yego tugeze mu bibazo nyine yahise yigendera muraho neza Dr. Sarong muraho ko tumaze kuganiriza uyu mwana w'umukobwa atubwiye ko yaguhamagaye wenda kugira ngo ubusanzwe uhamagarwa n'abantu benshi kugira ngo wumve koko ko ari ngombwa kuva i Kigali uzi Butare uwo mutima ibyo aribyo byose wenda kugira ngo n'abantu badukurikiye niki cyaguteye kumva ko ugomba kuza koko kandi dufite abandi bantu benshi bana babaye cyane wenda nubwo nawe arimo kubera iki wavuze ati reka nze ni ukuvuga ngo abantu benshi barampamagara bambonye mfasha abantu nyine ku mbuga nk'ibisanzwe muri wa muco wanjye nkunda kugira emosiyo mbonye umuntu ababaye uriya kenshi muzabona abantu bavuga amagambo menshi kuri za YouTube ariko jyewe YouTube hari ibintu byinshi nyigiraho nyibonamo haba hariho abashungerezi hakaba hariho abantu bababaye hakaba hariho bababaye cyane n'abababaye cyane bikabije no kuvuga ngo rero babandi babariye amafiriti bahaze ntabwo bajye bamenya umuntu wakoze iki ubabaye niyo mpamvu aho ngaho batajya banca intege mu byo nkora no kuvuga ngo rero uyu mwana w'umukobwa nawe yampamagaye yaranyandikiye kuri WhatsApp ama mafoto ya mama we ati se washobora kuzura mama ko ndi yameze nk'umuntu ugiye kuducika ugiye gupfa nanyereka ifoto ye ndabisuzuma nsanga mama we indwara arwaye nabisuzumye atiriwe naza nsanga indwara arwaye ntabwo ari indwara za gakondo nsanga ahubwo arwaye indwara za kizungu arimo za kanseri y'amaguru yarahinamiranye cyangwa ngo wenda muramubona nimutanamubona nimushaka munamwihorere se ngo kumwereka abantu ariko wenda ifoto muraza kuzibona mufotore duceye ko buri umuntu w'umubyeyi ubabaye kuriya tutari twabona igisubizo cyihuta ntabwo ari na byiza kugira ngo tumushungire ariko tugomba kumusubizamo imbaraga mu buzima abamaze kubimbwira rero ndavuga nti umukobwa arababaye ni we ureberera mama we se babayeho gute numva ngo bikanganuka mo kenshi kandi ntari bushobore kumukiza izi ndwara nyine ya kizungu ugiye murabizi kumvura gakondo za kizungu ushobora kugerageza ukugira ngo umuntu wenda imyuka mibi yivanze mu ivemo yivangure n'ibya kizungu ariko ntabwo nari kujya kumubwira ngo ndashaka ngo nzavura mama wawe ngo wenda genda ushaka amafaranga kandi nta nayo afite anababaye ahubwo akeneye gufashwa mu buryo bw'umubiri kugira ngo nawe ashobora gufasha mama we niba amaguru ye bazayaca kugira ngo umubyeyi urararira wirirwa arira yongere asubirane ubuzima amere neza twabikora nkanjye natanga inkunga yanjye
niko gufata rero imodoka ndabwanye muze tugende tugere ahangaha muri kano karere byukuri essence cyangwa mazutu ihaza ni nyinshi mwayibonye ariko ubabaye ababaye ni benshi ntago tuzapfa twararangije nibazo byo kwisa ariko nibura hari umuntu umwe mwijana cyangwa batatu wahumuriza umutima wabo kunyurwa kora iki ugasubira hamwe kugeza ahantu bari uhabonye utaha hantu abantu barabona harababaje ni imvura imiragwa urabona kwirahanyagira ishobora no kubagwaho ikintu cy'ambere ngomba gukora nuko bagomba kubona indi nzu bimukiramo gihe batarabona irindi cumbi ryabo bakabona inzu nziza irimo urugi irimo agasima irimo amashanyarazi kugira ngo ajye ashobora nibura n'umukecuru nataka nijoro abone uko yacana n'iryo tara ku rukuta akabona uko amureberera icyo ni cyo gikorwa cy'ibanze kigomba kuba kinzanye cyane ko ntago nari mbizi neza ni impamvu naje kujya bamenye ko uno mukobwa ibintu avuga kuko ari byo mpagere neza ndebe kuko ahantu arazwi arahatuye arahakodesha amenye ngumibereho ye none twahamusanze twaje tuvugana mwabihamwe mwabyiboneye no kuvuga ngo rero ariko nk'abantu rimwe na rimwe bajya bavuga nyine kuri za YouTube ati giye gukora igikorwa cy'urukundo ntago ari ngombwa ngo banze ibyo kubigaragaza kuri kamera kubera iki kubera ko impamvu kamera igomba kuzamo kamera iramurika ikerekana ibintu byabaye kugira ngo nundi ushobora kumufasha bimufashe uyu ntago ari mushiki wanjye ntabwo ari mwishywa wanjye ntago nari muzi nta bantu muzi kubanje nkatumwanya nkaza rero ntaje no kumuvura ngo nabo barahama amafaranga ntago ari kuvuga ngo nje kwiyerekana no ahubwo ndashaka ko wa mutima abantu bafite hijye bafite nundi bushobozi no kundenza twafatira hamwe uyu mukobwa niba iyo nzu nzayishyura nk'amezi atatu bazaba mu cyangwa ne hajye undi wongerezaho bateratiranye udufaranga mama we bazamuca amaguru bayasanasane namaguru abiri ni kumwe nabiri ubwo ibere yose niba yararwaye kanseri ikaba yaboze bigomba kuyaca akabona n'akagare ko kugenderamo byose ni ibikorwa tugomba gukora mukamufasha hanyuma uwo mukecuru akazamera neza n'uyu mukobwa akabona uko yashobora kumufasha kuko murabona ko nta kuntu ameze so jyewe rero ubwo ubufasha bwanjye nazanye ndabuza kubabwira n'abandi bashoboreyeho bashoboye kudufasha badufashe kobwa yavuze ko nubundi afite n'umwana ndetse n'umugabo yamutaye bageze mu bibazo umuntu yakibaza n'undi mwabanaga n'umugabo muri nonzo bana namubona mama wawe oya nago twabaga muri ingi ako niyo twabagamo nago yari nziza ariko nyine amaze kugenda urumva n'imbare wajyaga guhiga kaza akaduhahira nyine nahise mbona umugira neza nyine abadutije nonzo tubariyo turimo urabona iyi nzu tuyishyura make tuba twihengetse manga abadukurikiye bari kubireba ni ibikoresho birimo hano mwabibonye harimo matera ntoya idafatika niko nabivuga ugeranyije n'izo uryamyeho uri kutireba cyangwa niyo uryamaho n'impamvu muri bimwe mushobora gukora n'ibiryamirwa birimo ndetse n'ibyo kurya ngira ngo yabivuze uno mushiki wacu uri ahangaha ariko igikorwa kibanze sarongo yavuze nyine mwacyumvise icyo ari bukore turaza kumva icyo mu kandi kanya ari buze kumusigira kugira ngo ubuzima bwe bwicuma sarongo nubundi tukikomeje ikiganiro cy'ikendereya ubutumwa uraha abantu kuko akenshi y'abantu bakurikiye ibiganiro byawe yamwe ibi ngibi ukora bavuga ko ari ukwiyerekana ibikorwa byose ukora ubutumwa uraha abantu badukurikiye icyo nababwira ni uko nabo bashatse bakwiyerekana nkanjye bakiyerekana bafasha ntabwo byaba ari bibi kuko nkeka ko kwiyerekana bifite indi definition bifite ikindi gisobanuro ariko ubu mwanya nafashe uyu munsi ni ku isabato nkavuga nti reka njye gukora igikorwa cy'urukundo n'abandi bari kirebereho kandi cy'umuntu ubabaye kuko ntabwo ari ukwiyerekana mfata nko kwiyerekana ahubwo ni ukwereka abantu ko ibi bikorwa tugomba kubikora nibwo buzima bwacu tuve mu byo kwirirwa turi mu madini yatubase turimo kuvuga Yesu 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 yewe Yesu ngwino dutabare gusa mu magambo ari uyu mwana w'umukobwa yavuze ko asenga ariko Imana ica muri mwebwe ica muri twebwe ica muri jyewe ikaca muri wowe igaca no mu wundi kugira ngo ushobore kumugeraho jyewe ninjye mbwira abantu nkabwira nti umugabo wese ntibari kumwe abonye amaze kumera nabi mama wararwaye urashaka ubufasha aramuta amutana n'umwana kandi ubwo wasanga hari arimo ateka imitwe ngo ari muri Yesu ngo ariho arasenga ngo Mana Mana mfasha ibyo bintu njya nkunda kuvuga urukundo tujye kujya turuvuga ku munwa twaba dukenye twaba dufite amafaranga twaba tuyafite tugumane rwa rukundo tugumane wa munezero wo kumva ko tunezeranywe n'abandi
n'ikintu njye nkunda kubwira abantu b'ingo ingo muri kino gihe maze iminsi nigisha ku bintu by'ingo ndimo kubasobanurira abantu bakamwe batyo byigisho n'ibyiza arimo kutubwira ingo abagabo mwananiranye ko nk'uyu mugabo se usiyanamwe ngiye numugarurira uwo mugabo rwose yarantaye ngo agire ikintu aza kumufasha n'ukuza kumutesha igihe hubwo urumva ubu ngo baramutse yabonye n'umuhe dufaranga ahubwo ashobora kugaruka akavuga ati eh uze guteka uyu munsi ndaza gutaha eh nabonye ejo baraguhaye amafaranga sha ufite amafaranga menshi baragukirije urumva nuko ngo kwisibayeho ntabwo rero ibyo bintu byagombye kuba ari uko ngo byagombye kugenda abantu banzangaha muhindure imyitwarire ngo bababaye batababaye mumeze neza mwishimye icyo nicyo byita urukundo narwo Imana izashingira kureba mu mutima wawe twaye gute mu myaka yose bamaze ku isi ariko niba ukunze umuntu mufite amafaranga mwawe yaburaga yakenuka muta ntabwo ari byo cyangwa mwarabibonye nkunda kubivuga cyane mu bantu baba mu mahanga mu mwanya ushize Sarungo yemeye ko agiye kugufasha we n'umubyeyi wawe urwaye akaba yabavana hano muri nunziva mukaba byibuza mukaba mugeza ahandi hantu muba muzi meze neza ubyakiriye ute biranshimishije nyine kuba akoze icyo gikorwa kuko igihe gishize turi muri ibi bibazo niwe muntu nabwiye numva aranyubije mana we amafaranga yose nanjye mvura koze imana kuwumugisha ntaga amafaranga naherukaga kuyabona fata amafaranga mana we nani nza kumuha umugisha birandenze 150 Mama yari amaze icyumweru n'ukuri ku Imana atarya ariko Imana yumve ko mushimiye mbikuye ku mutima. Ngende umugurireme n'akanyama niba karya cyangwa agasamaki ibindi nabyo biracyaza. Shimwe Mana wumve ko mushimye ushimwe urakoze. Birandenze. Amafaranga angana gutya. Yabike ibyiza biri imbere. Nibindi biracyaza. Nimero yanjye n'abantu bakunze bazagufasha. Yabike umuntu nta muntu yatwara. Nimero yanjye ni 0783 50 52 41. Bika amafaranga wumva utuje uvuge nimero ne. Banzu yabike utayari. Wongere uyisubiremo yabike ntacyo. Banzu yabike. Ubwire telefone kugira ngo mwongere n'ayandi. Nimero yanjye ni 0783 0783 50 52 41. Ibaye mazina hariho Mutoni Christine. Mutoni Christine ntazamwohereza amafaranga ubwo umuntu ushaka kugufasha ayo mafaranga byibuza uhawe na Sarungo hari n'ubundi bufasha yemeye ubiruka ko yohereza kuri nomero 150 arazirahita yibona kuri telefone bimufashe kugira ngo abone ko yimuka ahangaha hanyuma dushaka ubundi buzima n'imiryamire n'amashuka wabibonye ko hari anabonye bitameze neza rwose tugiye gusoza ikiganiro cyacu abantu bose badukurikiye amaze kubabwira nimero ariko nabwo hari amafaranga Sarungo ariko kohereza kuri telefone yandi ngo ibihumbi Sarungo ibihumbi 150 ndiho ndayamwoherereza ayo mafaranga rero kugira ngo amufashe muri bino bibazo byafite cyecuru rwaye keneye udushuka keneye ibintu byinshi n'ibindi kugaragaza ubuzima bwe cyane si byiza ariko mwabibonye ngira ngo abakurikiye izicano ngira ngo ayo message araje arayibona mu kanya gatoya ndiho ndabikora. Okay, ni ukuvuga ngo ayo mafaranga nagiye kugufasha bwo ugiye gutekereza uburyo mu gihe dutegereje n'abandi bantu bose bari kureba ikiganiro uburyo bashobora kugufasha nimero twayivuze n'amazina twayavuze ibyo ari byose iyi ni intangiriro yo kugira ngo abantu bagomba kugufasha barebe uburyo bwo kugufasha amafaranga bakoherereje ngo nimba message wayibonye. Message wayibonye.
ikiganiro kirarangira ndashimira abantu hose bakuri iki kiganiro ndashimira abantu bageze umutima nkose arungu yageze byose bagiye gufasha umushiki wacu arwaje umukecuru ni byiza cyane ko ibi ndabyita nka campaign cyangwa se gutangiza ikikorwa cyo kugira ngo amufashe ibisarunga koze amuhaye amafaranga yo kugura ibiryo amuhaye amafaranga kugura utundi tuntu bakeneye amanono n'amafaranga y'inzu ariyo yakire kuri telefone mwari mubonye ukuntu agera amaranga mutima yirukanyiramo hariya ukomeze kwihangana ukomere turagiye ubwo twizere ko abantu badukurikiye nawe baza nimero yabayibonye ikindi tuzanayishyiraho hejuru iki kiganiro uzakenera kugufasha azagufasha sinzi nimba ari ikintu wabwira badukurikiye cyangwa se wabwira Sarungu ego murakoze mbere na mbere nyine ndashimira muganga Sarungu arakoze nyine aranungwe ntago narinzi uko abantu beza bakibaho ariko baracyahari nyine birandenze pe birandenze kuko ibibazo turimo namagaya abantu benshi banyumvira ubusa ariko ndamushimiye cyane ko namweretse ibibazo turimo ubuzima turimo akabyumva kandi ntago narinzi ko yabikora Imana nyine muhe umugisha ngira n'abantu badukurikiye nyine ngo bajye bagira umutima w'urukundo umuntu ubona ariye akanywa akaryama nyine ajya ashima Imana ariko yibuke ko hari n'abandi nyine ubuzima baba butameze neza nyine bajye banadusengera Ntabwo bavuze ngo warumaze iminsi uri gusenga sha nari maze iminsi nsenga nyine ari ukuntu usenga Imana ikakubwira ngo nzanza y'Imana ugahora wizeye utazi ngo izapfumurira hehe ariko Imana igira inzira zirenze igihumbi none ikoresheje Sarungu Imana imuhumbi isengesho yego Imana nziza Imana y'urukundo ruhambaye ndagushimye ndaguhimbaje nyiringabo Imana ku mwanya nk'uyu mwiza uduhaye ndagushimye ndaguhimbaje Yesu ku mushitsi umzaniye w'umugisha Imana nago narinzi yuko wabikora ariko nago ugihemuka kandi nago urinjajwa uri Imana isezeranye kanasoza ndagushimye ndaguhimbaje rero ko hari icyo ukoze hano mu rugo byari bikomeye mwami byaramarira ariko hari icyo ukoze ndagushimye Yesu kuko ukoresheje no mu muntu wawe akaza hano kudusura akabakoze ikintu cy'umugisha akabakoze igitangaza tutakekaga nyiringabo Imana rero dore bagiye kugenda bagenda imbere Imana bari wowe ubayobora kandi ubarinde impanuka mu muhanda sengeye n'igihugu cyacu kugira ngo ugihe amahoro sengeye na buri muntu wese uri muri ino si kugira ngo haze kwifuza kwe ugukeneye akubone ushonje umugaburire hari n'abandi mwami bababaye kuturusha nabo bakeneye ubufasha nk'ubu Imana ari wowe kubasubiza kandi Imana ndagushimye kuko z'ibintu bikomeye urakoze urakaramye nyiringabo Imana